ahubwo hari ibintu tugomba kureba isi itegeko tugendera itegeko nshinga amategeko y'Imana indangagaciro ziravuga ibiki naho kuvuga ibyicumi bibiri byo bishobora kuba ari byinshi kuko kwikinisha numvise ko nayo ndabyemera ko hari ikibazo bigira ku mubiri si byo byonyine hamya yuko urebye kwikinisha ikintu bitwara n'itaji cyangwa inzoga kwikinisha ushobora gusanga byoroshye ni muri ubwo buryo mbivuga noneho menya icyo wambazaga ari ayo makuru yacicikanye amakuru yacicikanye si njye wayatangiye njyewe sinshobora gushoza urugamba ku muntu uwo ari wese kuko hano mu Rwanda dufite amategeko ahana noneho bikoze ku muyobozi ngira ngo bashobora no kushaho gukaza ngo banatange n'urugero kuko niba niyeje ku muyobozi kanaka n'undi yavuga ati nanjye azenyezaho njye kubashimira kuti bakunzi bo mu Bavu TV online uyu ni wa mwanya mwiza twababwiye ko tuzaya dutumira abantu bagiye batandukanye bakatuganiriza ku bintu bigiye bitandukanye kuri uyu munsi rero twongeye kubatumirira Aimable Karasira kugira ngo atuganirize ngera tuganirize ndetse tugire n'ibindi bibazo tumubaza bitandukanye cyane ko hirya no hino haba hari amakuru agiye atandukanye bagiye aca ku mbuga zigiye zitandukanye za internet nta kindi rero kigusaba kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi ubibone nuko ukora subscribe kuri YouTube channel yacu hanyuma ukabasha kubona amakuru ku gihe kugira ngo ujye uyabona buri gihe ni Umuhavu TV rero online ujya kuri YouTube hari hashakirwa ibintu n'abantu ukandikamo Umuhavu TV online ugahita utubona ukadukora subscribe then ukajya ubona ibiganiro byacu ubona n'akazogera kari iruhande ni notification izajya kumenyesha ko dushyizeho ikiganiro ukaba uwa mbere rero mu kukibona ni inkunga rero ikomeye cyane ni nayo mpamvu tubashishikariza kugira ngo mukore subscribe uyu munsi rero turi kumwe na Karasira Aimable murabizi ko mu minsi ya kera cyangwa se yashize twamwitaga Professor Niga kubera ibihangano bye kubera ari umuraperi so ibyo byose ni ibintu byagiye bica ariko ubu ngubu turavuga nta Karasira Aimable umeze neza ndaho ngira ngo mu nzu ya yo mu Bavu TV ngira ngo ahari maze kuba umusanga ubuno bwa kabiri ntabwo nkiri umushyitsi cyane ba igihe duherukanira n'ubu ndaho ni ibisanzwe burya ubuzima bwacu nta mpinduka nyinshi ni ibintu bihora ari bimwe ya reka dutangire kuri iki kibazo rero cya mbere ari nayo mpamvu yanatumye tugushaka ngo tukubaze hari amakuru atambutse ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane na YouTube aho bavugaga ko ni ibintu byari bigendanye n'ibintu byo kwikinisha wari watanzeho ibitekerezo byawe hari umwe mu bayobozi wabikomandinze wabyakiriye oya icya mbere ntabwo nge nta na rimwe nigeze nshyigikira ibintu bita kwikinisha kuko nta nubwo nabigaye ni ibintu biraho ni ibintu ngira ngo hari itegeko ribihana ariko ni ibintu umuntu ashobora kugiraho inama hari n'imyindi myifatire iriho nka kuriya mumva ngo kwisiga mu korogo gutobora amatwi ni ibintu rimwe na rimwe bitewe n'uko umuntu abyumva ashobora kubifata ariko ugiye nta na rimwe nigeze mvuga rwose ko kwikinisha ari ibintu byiza abantu basubiramo ibintu byacu icyiza birabitse ubu ngubu buriye kera abantu barabeshyaga akakubwira ati numvise kanaka avuga ariko ubu ngubu ibintu birabitse ndetse abantu nabagira n'inama bakurikira ku bino bintu sinzije ejo bundi ko bizaba bigihari bamwe mujye mu bidownloadinga mu bibiki kuko bashobora no gutegeka ba nyirubwite kubivanaho ikiriho rero ni uko jyewe nahaye umuntu urugero rw'umufilozofi wabayeho kera mbere ya Yezu yabayeho no mu Bugereki kubwo umwami witwa Alexander Logra uwo mufilozofi yitwaga Diogene Rusinike afite ibikorwa byinshi azwi bisa nkaho byari bisekeje yabaye mu ngunguru yabwiye Alexander Logra ati mva mu zuba yigeze kwa kastati kuyisaba amafaranga arongo ifumufashe ashaka kwerekana yuko ari gusaba ikitashoboka Diogene ni wa muntu washaje agira mu myaka 80 akajya yiru akora ibintu byinshi baturakora ibiki ati umuntu ari muri marato wageze ku ituri ya nyuma sibwo aruhuka ubwo afite ibintu byinshi hari umukire wigeze kumusanga mu nzu ati Diogene reba tapi n'ibiki ntugira ahantu ucira habi Diogene yakunda kugenda aciragura aramubwira ati nta handi nacira undi ati nta handi amucira mu maso ati mbonye ahantu habi ibyo rero ndabivuga mbibwira uwampaga ikiganiro nawe
ndamubwira nti n'umuntu ntiyanikinishije mu isoko ibyo rwose ndabivuga bivuze ko umuntu yikinishije mu isoko urabona izi za YouTube zishaka amafaranga YouTube channel birazwi ko hariho business hari umubare ugira ukagira amafaranga kandi abantu babana koza abantu bagomba guhembwa nk'uko n'undi muntu akora nk'uko umuntu ahinga ariko nk'uko umuntu ashobora gukora publicity y'ibintu yahinza agakabya akubwira ati ifu yanjye iratubuka ku buryo kizemo akarobo kamwe gahaza abantu bangahe gutubura uburyo bw'inkuru basigaye bashyiraho titre mu by'ukuri bisaba gucukumbura uwo munyamakuru uretse ko uyu munsi yahinduye igihe kano kanya tuvugana ko ibyo bintu byabaye ku cyumweru yayihinduye ariko yayanditse mu karasira ashyiramo utudomo tubiri yikinishirije mu isoko inkuru ubwayo ntabwo ari ikinyoma ukarasira bagasigamo umwanya yashatse kuvuga Diogene ariko avuga yikinishirije mu isoko ukarasira baranzi ni igitangaza kumva karasira yikinishirije mu isoko ni ibintu biri bushimishe bituma views buriya yandika ngo karasira utudomo Diogene witwaraga gutya yikinishirije mu isoko be kuva ari ibintu bisanzwe bakayicaho ariko inkuru ntiwayicaho izo ziriho inkuru nyinshi ubu ziteye ubwoba mu binyoma ari nayo mpamvu uri bumpe na kanya uvuge ku bibazo byanjye gifite byo kwikorera YouTube channel ariko rero icyo kibazo nagira ngo uvugire detail ariko iteka ntangira muri detail nkarize mbafata umwanzuro ntago ibyo bintu nabivuze urumva ntago ibyo bintu bishyigikiye uretse ko ntanabirwanya abantu badukurikira twemere ku bintu ngiye ni nako mpagaze ikintu iyo ntategekuri kibuze niko mpagaze rwose ni naho usanga abantu muri twebwe badafite icyo bita tolerance koroherana njyewe ntago nkunda gutanga ibyo niba urya inyama niba agiye n'ikinyama ntizigire icyo zintwara wowe ukarya inyama ugafuruta sinzaguhatira kurya inyama kurya inyama si bibi sinabyiza biraterwa nawe ahubwo hari ibintu tugomba kureba isi itegeko tugendera itegeko nshinga amategeko y'imana indangagaciro ziravuga ibiki naho kuvuga ibyicumi bibiri byo bishobora kuba ari byinshi kuko kwikinisha numvise ko nawe ndabyemera ko hari ikibazo bigira ku mubiri si byo byonyine hamya yuko urebye kwikinisha ikintu bitwara n'itabi cyangwa inzoga kwikinisha ushobora gusanga byoroshye ni muri ubwo buryo mbivuga noneho menya icyo wambazaga ari ayo makuru yacicikanye amakuru yacicikanye si njye wayatangiye njyewe sinshobora gushoza urugamba ku muntu uwo ari wese kuko hano mu rwanda dufite amategeko ahana noneho bikoze ku muyobozi ngira ngo bashobora no kurushaho gukaza ngo banatange n'urugero kuko niba niyeje ku muyobozi kanaka n'undi yavuga ati nanjye azemyezaho njyewe uyu muyobozi ni nyakubahwa nduhungirehe ambasaderi ushinzwe ububanyi n'amahanga niwe muntu wazanye icyo kibazo akizana kuri Facebook niwe wazanye inkuru niwe wanyanditseho njyewe ntabwo mukurikira nzi ko ajya muri social media yabikurikira ariko njyewe ndumva nta n'icyo ngomba gukurikirana kuri nduhungirehe to be honest kuko numva ndeba televiziyo Rwanda hari ba izindi televiziyo nkasoma amakuru niyo times ibiki ndumva amakuru abahagije we ngo ari muri ibyo afite umwanya ngeze afite umwanya we afite umwanya wenda biri no mu nshingano z'akazi afite umwanya wo kuri social media cyane wo gusubizanya n'abantu mu myidagaduro n'ibiki ibyo ni akazi ke ntabwo mushinzwe bibaye ngombwa ariko nanamubaza ko ugenda umuturage agomba guha serivisi ariko ntacyo namubajije ko ngiye kubona mbona umugabo anyanditse izina ryanjye sinari nandika izina rye naho rero ibintu byahereye ariko njyewe ntabwo wambwira ngo nkwihorere naramushubije nyine uko biri wenda wambwira sinzi nk'uko mwabibonye ariko njyewe naramushubije ariko abadukurikira bamenye ngo nyakubahwa nduhungire niwe wantangiye namushubije rimwe nabwa kabiri namushubije inshuro ebyiri ibintu bibiri ndangije ariko nshyira ku rubuga rwanjye nerekana ibintu nkoreye kuko njyewe numvaga mu by'ukuri hari ahantu inkiko zikoreye ntakanamureze ariko ibya hano nyine ni ukubyihorera ntakanamurizi kuko yari anangiye buriya abantu badukurikira umuntu ntiyitwaze ngo uko ari umuyobozi ntabwo ubuyobozi bwo uburenganzira bwo gutondagira umuntu so njyewe ushobora kusukantera ikofi hano ni wowe ubitangiye niba nzi kurwana nkagukwepa nkaguterura nkagukubita hasi akaba ari wowe wababara
kwareba gitera cyane kureba kuruta reaction na reaction niba tangiye antuka gishobora no kumutuka uretse ko ntana mututse iyo mbutuka nare kumutuka kandi ntabwo byari kumbuza kuko iyo nari kwihanirwa nari kuba ndenganye ni urucabana abantu bose baradukurikiye urebye comment zihari izimvuga uko zimvuga nuko zivuga uwo munyacubahiro wacu ni urucabana urumva sinzi we ibyo wambaza niba warabisomye wambaza ariko naho ngaho gye magaza gusa nta kibazo mfitanye nawe nta n'ikindi we niyikomereza izo gahunda bambwiye ko atari ubwa mbere atari ubwa kabiri akunda ngo kwirirwa kuri social media avuga nda abantu n'abandi ababwira ibintu n'ibindi ese ubusanzwe tugiye kuri ibyo ngibyo tubwiye ko uburyo ufata kwikinisha n'uburyo byajemo hariya muri kariya nyandiko nabonye kuri Facebook uburyo yari yanditsemo yavugaga ko bishoboka ko waba ufite ikibazo ako kantu urumva karimo ko ahubwo ushobora kuba ari uburyo bwo kuba ufite ikibazo reaction yawe ni iyihe wiye icyo ntabwo ari cyo ntabwo ushobora kukemera icyo ntabwo ushobora kukemera byagusaba nawe ngo ucukumbure inkuru ntabwo icyo ntakemera vuba ngo ikibazo cyihese ahubwo ikibazo ashobora kuba ariwe ugifite udasoma ibintu neza ngiye ndakubwiye ngo ibyo bintu avuga nta cyabaye na kimwe ahubwo ibyo bintu byabaye ndetse ngiye najya kujya aho banyimurira ikibazo ntagize nta kibazo nagize igihe vuba ngo uwe ese ahubwo nsobanuza reka nkwereke reka dusobanurire abantu kuko ngiye ndumva aricyo ibi kibazo ntabwo uri kukibaza ku buryo abantu bumva uko ibintu byagenze umuntu yabisobanura neza ukuntu byagenze ukuntu byagenze hari ku cyumweru n'ejo ngira yavuye muri siporo njya nkunda kuyungiza umwanya ngira ngo nifite umwanya wo kwirirwa nta n'ubushobozi abamo ntabwo bafite amafaranga wenda bishyurirwa njye nta bushobozi mfite njya nkurisha 500 magana angahe niba bafite ibintu amafaranga ya byose nyine ndabyirirwaho njyewe n'udufaranga duke ndebaho nsanga urabona ibyo bita gutanginga uhita ubona notification mbona umuntu yanditse izina ryanjye nk'ubu nanditse izina ryawe uko rimeze uhita ubona amakuru ko umuntu yakuvuzeho inkuru ukuntu yari imeze hari handitse ngo mbona nduhungire aje gutera mbwa nsanzwe iyo mwumva ubu sinzi ibigiye ko ndasoma ngo ese Karasira uzaramba wa wundi wikinishirije mu isoko niwe muvuga ahubwo akeneye ubufasha menya nacyo kibazo uri kumva iyo statement iyo cyaba ari ikibazo iyo nteruro iyo sentence iyo phrase niyo yonyine humvikana nawe icyo nicyo kibazo na context yabivuzemo byari bigenze gute rero bivuga ngo ni titre nanani ni umuntu wa postings yitwa Ruhumuriza Mbonye Mutwe yaravuze ngo iki gihugu ni ndagenda bivuga mu bwenge ntabwo ari ukuntu ntabwo nabisomye se nabikotinze yumvira nawe byanditse ariko mu magambo yake yavuga ati ni gute nk'umuntu nka Karasira uzaramba ugira ibitekerezo byashyirwa mu kato umuntu yavuze witwa Gatete sinibuka avuga nduhungire avuga bita Tom Ndahiro ngo bita Peter Mahirwe abo bantu simbazi cyangwa Tom Ndahiro wenda muza gusinzi niwe rero Peter Mahirwe bakabona umwanya atabantu badafite abagaya mu mitekerereze bigaragara ko ari umuntu wo hanze kuko ntiwapfa kuvuga ibyo bintu ariko ari guterana amagambo na nduhungire mu buryo bwa politiki nkuko u Rwanda ruyobewe gute nduhungire yagombaga gusubiza Ruhumuriza Mbonye Mutwe nduhungire anzanamo igisubizo nahaye nyakubahwa nduhungire narubwiye nyakubahwa nduhungire ntushyire mu bintu bya politike iyo matiku sinyariwe kandi n'abandi badukurikira n'ubundi njye nta na rimwe nzajya muri politiki harimo n'ababyitwaza bamwe batavuga rumwe na leta kuko nta na rimwe abantu bazabona ibintu kimwe uzasanga leta uko iriho iyo ariyo yose hari abatavuga rumwe nayo nta muntu n'umwe waneza bose utishimira ibikorerwa hano mu Rwanda wingira urwitwazo nushyigikiye ibikorerwa hano mu Rwanda wishyira wingira urwitwazo njye ndi umuntu uri libre mwese ndababona izo mpande zombi amakosa n'ibyiza zikora ndabizi mwishyira rero mu bibazo byanyu ndi umuntu ugomba gutekereza free ndi umuntu uri libre ndabaramushubije yakubaho
winshira muri amatipe kuhera amatipe hejuru nabonye siwe nabwiye ngo ngira amatipe na amatipe marimo urumva abagabo uruhumuriza simuza ko nduhungire he nyakubaho ndamwubaha hari ibintu bagakwiriye kuba bari no kuganira ngiye numvaga cye nakekaga nabonye nkubise wabwo ndavuga ntibashize mu mwanya mwiza di ko numva igomba kuganira nabandi ba ministre ubo banyi namahanga hari ibibazo u Rwanda rufite namahanga namahanga afitanye n'u Rwanda kwinda ariko ati hari umusore tugiye kuboherereza iyo yimenyereza ubwambasade numvaga ari ibintu bizima ntabwo ministre agomba kuba ari kuvuga ibintu byo kwikinisha kamera ministre agomba kuba ari kuvuga ibibazo by'abaturage agomba kuba ari kuvuga afite sinzi ibyo agomba ariko byaka kuri njye niko numva ariko abaturage tunishije hamwe dushobora no kubimubaza ko n'imisoro yacu wabarimo so nicyo cyabaye noneho arasubiza n'imirongo ibiri ati asa nk'usetsa ati kwikinisha bijyanye bihuriye na politiki ni nabyo abantu bazabona ariko njyewe hejuru nari nabonye ruhumuriza mbonye umutwe ibyo baganira so ndamubwira njye numva ntiyumvise icyo ashaka kumubwira ko nashakaga ajya ndeke erega n'abadukurikiye ubundi njyewe ndi umuntu usanzwe muranzi we nababona ko ndi umuturage usanzwe ni gute umuturage nkanjye ajya kugirana ikibazo na minisitiri ese ninde uba wahuye n'undi social media zigiye ziragakoza ahubwo tubirangize tubivuge yego zigiye gutuma isi iba umudugudu ariko abantu bahari n'abadakwiye kuvugana yego bano bayobozi bacu ndabyemera ko bakwiriye rimwe na rimwe kudusanga tukaganira tukabwira ibibazo byacu ariko ntabwo isi igiye mbo kuba umudugudu ngo ejo bundi uzabone ntuze ko n'umukozi wanjye ari kuri social media ejo bundi nibwo nari guterana amagambo ngeza namba nange mfite ukuntu isobanura ubuze nzabisobanura gute aho minisitiri wenda n'umukozi wo mu rugo utazamenya kubatandukana urumva kubateranya amagambo bamwe bakwiriye kwiribita icyo nicyo kintu none naramushubije naramubwiye ngo mba mbyibuka nyakubaha nduhungire he kara kantu karekare rero nyakubaha nduhungire he ibi bintu sinata umwanya ngo uvugana nawe sibyo nakwiherutse bya bindi by'umugore hari aho yigeze kuba ngo umugore we yambaye impenu ibyo biranditse kuri twitter biranditswe nta muntu utabizi none urazanye ibyo ni ngahore byigenda ariko ku rubuga rwanjye dari kandi dore ibyo ruhungira duhungira ngo nyakubahwa nyakubahwa yatangiye njye natangiye mbyumva se nabyiboneye bavuga yuko yavuze ikipe ya Rayon Sports ngo yazanye imodoka ishaje cyo mwibaza wajya no muni itangaturo minisitiri n'ibyo bintu koko arabijyamo gute ntacyo nakomaze kuko njyewe ntatagiye yasize ubundi umugore we bari guca ibintu byo kwambara memini ariko aravuga ati ni uburyo bwo kugaragaza ibitekerezo bye nawe nkunda ariko buri umwe tuzana huguhiga ubutwari dushobora no kuba inshuti ko nawe agaragaza ibitekerezo bye ariko hari uburyo umuntu yabigaragaza ati ni gute abacamamini cyangwa icyo ati igihe umugore wanjye higeze kwambara mini bamuhindura imini ni impenure impenure mu kinyarwanda bamuhindura muri karitsiye mateusi icyo ari kubita kuri twita ikibaye cyose nyine yabishyiraho ni uburenganzira bwe ariko njye numvaga bufite aho bugarukira igihe batazanjyaho cyane cyane ko ntacyo uvugana nawe njye nari nzi ngo umugabo bamura mu ntumye ko nanjye nagira ubushobozi ngiye mububanye n'amahanga ibyo numvaga igihe agiye kunjyanamo ngo nazanye kwikinisha naho kwikinisha abadukurikira ntabyo nzi nta n'ibyo sindashaka no kujya kubazwa ibyo bintu niba mufite umwanya muzamubaze wo kwikinisha ibyo uko bibona njye ntabyo navuze byo kwikinisha navuze Diogene Rusiniki yagiye kwikinisha yari ikinisha imbere y'isoko washaka kwerekana ngo iby'Imana yatanze mu kwikinisha kutapfa gushima ku muntu ufite inzara ngo inzara igenda ariko ukora ku gitsina bikarangira nibyo navuze ibyo nibyo nzi byo kwikinisha ibyo uriya mugabo avuga ngo njye nikinishije mu isoko ibyo ashobora gusubiza nibyo hari inkiko namubaza agasubiza ariko hari inkiko zikendera mu kuri ariko kuriya ngo akomeye cyari muri Afurika ntacyo najya no gutunganya avugana n'izo ngingo hari abandi bantu bagiye bashyira comment kuri ubu twagiye dukora bakavuga batari ko ibitekerezo bye ntabwo yagakwiye kubitambutsa gutya abantu nk'abo ngabo bavuga gutyo ubona bashingira kuki bashaka kudirectinga ibitekerezo by'umuntu uburyo abivugamo urumva uburyo ngaragara biratuma njya ngira n'ibisubizo bimwe niyo mpamvu YouTube channel yanjye irakenewe kugira ngo rimwe nzababwire ku buhinzi mbabwire ku bworozi igiteka igisubizo kiba kimwe njye narakubwiye n'abandi bose narababwiye sosiyete yacu irarwaye sosiyete nyarwanda sosiyete nyafurika muri rusange ikimenyimenyi
n'uburyo ni he turi mu majyambere turi inyuma mu majyambere kimenyimenyi nk'u Rwanda by'umwihariko ariko ni igihugu cyanyuze mu mateka mabi hari genocide yakorewe abatutsi hari biriya byabaye 59 ibyo bise revolution bamwe abandi babyita yuko habaye gutoteza abantu no kwirukana abantu bari bari ku ngoma hari 73 bya kigana nduga aho abapolitisiye bose bari muri MDR bishwe hari ibintu byabaye rega n'ubu hari bigikomeza wenda bizavugwa igihe nikirangira ibyo byose rero bikwereka ko abantu muri rusange basa nk'abafite ubwoba kandi ubwoba burumvikana ko arimo nababigizemo amaturufu ukavuga ikintu ukavuga ati uguzanye umwiryane ukavuga ikintu bati urashaka kudusubiza mu bintu bya kera ahari bagakeka ko kutabisubiramo ari ukwirirwa umuntu acecetse abantu bakaba bagendera ku buryarya cyane no guceceka nyine umuntu yagukandagira nibyo nakubwiye umuntu agaceceka kandi buriya habayeho n'ikintu cy'ubuhake abantu ntibakivuga n'ubukoroni mu Rwanda buzamo na za shiku n'ibiki ibyo byose shiku what does it mean shiku na shiku n'uburetwa asubwa ibyo nibikira nabyumvise mu mateka ariko nkekarayo ari uburyo abazungu bakwitaga abantu ibiboko ngo bahinge ibintu bimwe na bimwe urabona umucakara byo ni nko ku bwami ariko hari n'ibintu bya shiku nanjye nayo nibuka ko bavuga ngo shiku n'uburetwa nkeka ari ibintu by'abazungu n'abazungu bafite uburyo bateshaga abantu amapamba makawa cyari ibintu bifite akamaro ariko bakabikora ku gitugu kugira ngo abantu babikore kandi nari nabo bigirira akamaro kandi ikisekeje nta nubwo ari abazungu bapfaga gukubita buya cyane bakubitishaga birabura muri Afurika hose aho bakururije ubwo mu Rwanda n'abanyarwanda ku banyarwanda utwo tuntu twose rero twatumye njyewe iteka ni nk'ibyo bigutangaza sinzi ukuntu ikintu cyaba igitangaza ibi bintu ngo tunabidramatize tubigire ibintu biteye ubwoba ngo karasira cyane cyane no kuri social media yavuganye na minisita ariko abazatwumva rero uzavuga ati ni iki minisita agomba kuvuga aho gaceceka kuko nibyo twamenyereye yuko ngo umuntu wo hejuru agomba kuvuga uwo hasi agaceceka umuntu wo hejuru nibyo agukemura agomba kumusubiza gusa icyo kinyabupfura twigishijwe mwarimu naza mu ishuri ati ceceka ukurikiye uri gusakuriza abandi twigishijwe kandi ibyo bigomba guhoraho ariko kwitwaza ngo uri mwarimu ukaza usa nk'uwanyweye icupa ukabwira abanyeshuri ibintu bidashoboka kujya abanyeshuri bakubwira bati please icyo ni ibicuruzwa twebwe turi muri ako kantu k'ikintu cyo kuvuga ngo kurutana umuntu hari uwicara hariya hari uwicara banyakuba amaboko dukunda gutanga uzi za n'abafaransa barakigira bakita vuvuwaye mwiriwe muri aho ese uyu muntu aba abikuye ku mutima hari umuntu tujya tuganira yari ashekeje ati imana ni igikomeye iri hejuru kuki mu mana iyo tuyisenga tutavuga ngo mana mwagize gutya imana wari wowe wita imana ngo mwa mwebwe benshi ibishoboka umubyeyi wawe ukunda wavuga ngo ushobora kubivuga mu bantu habaye imisangwe ko ntabwo uravuga papa ndagukeneye ko ntabwo ndabakeneye ntabwo nabyo icyo wubaha nyacyo kubaha si icyo duha agaciro ko dufite uburyarya ibyo rero cy'uburyarya no gusa nk'abantu banyiswe n'ibintu nibyo bituma uburyo njye mvugamo abantu batabwumva ariko bakabukunda wumva ikintu gitangaje ibyo bintu rwose ndagira ngo nkubwize ukuri n'umuntu ukubita komanteri ndavuga ngo hari uburyo bashyira komanteri niba njyewe nkuzi cyangwa gikarasire mabwa izina ryanjye rizwi ndandika nicyo kirabo cyarasaze iyo bita pseudo nka akoronimi anonimawusi itazwi umuntu agaca ku ruhande ati ni ngewe ariko urabona abantu batipe hari igihe baba bankurikira kuraje tu umuntu umwe agakoresha ibintu bibiri icyarimwe ariko kugeza ubu ngewe feedback zanjye nta kibazo mfite ariko kuko ntabwo biri normal muri sosiyete imaze imyaka n'imyaniko mu kintu gisa nk'uburyarya mu kintu gisa nk'ubwirasi mu kintu gisa nk'ubwibone mu kintu gisa nko kuba badahambana buri muntu akikunda ku giti cye buri muntu akireba ku giti cye icyo ni ibintu bizahinduka buhoro buhoro ariko ngewe mfite icyizere ko cyane cyane abantu ba diaspora nibo njya nganira nabo arakubwira ati ngewe ndi hano muri Scandinavia ndi hano muri France ndi hano he ati ibyo bintu twiga amateka yawe twari tumeze nk'amwe
kuburyo byampaye kiza twari tumeze nkamwe aho abantu ukomeye nta kosagira urumva sorry ukomeye nta kosagira aho abantu bashobora kuvuga ibitari ku mutima aho abantu bashobora bamwe kuzamuka bari ntibazamuke aho abantu bashobora gusumbana nta ama media social no nkuyabone cyane abantu bakicwa n'inzara abantu ariko abantu barabirenze bobo bona ko bombi bari guhomba bashyiraho amategeko meza ati urabona ati ibantu ibyo bintu tubyihorera ubwo rero njyewe mu magambo make nakubwira yuko nge ntabwo umutima ndega reka buri kibazo ari abantu wenda sinzi n'imitima yareze buriya nk'aba ba Mugesera dogiteri Mugesera Antoine biri yo kuza no mu Rwanda yanaburanda izandaje iza babyita ngo niba ari ndambutu Rwanda cyangwa ikinyanya uvuze ibintu nka biri yo umutima urakurya kandi yarashyigikiwe yego n'ubu ushobora kuvuga ibintu ushyigikiwe you know ariko kibazo ni iki igihe gifite uburyo kizabikwereka niba ufasha abantu ukabagira ibicibwa niba ufasha umuntu akureba gufata umuntu nkanjye ukanziza ko nkunda kuvuga ukuri ukanziza yuko ngubona aho ukagira n'ishyari amashyari nta aranagwira ukabona umuntu wanjye ngo ntagiye kugira popularity ngo ugiye kunyicaza wenda niyo mission ufite ni nako mbibona ngo ugiye kunyicaza ngo ugiye kumpa rubanda first of all nta radio yanyu nimwe nta radio mu Rwanda gimvugira urabizi nta radio mu Rwanda social media yonyine iriyiziye ibonye umuntu ufite ibitekerezo nta radio mu Rwanda nanavugira wega n'ubu ndabazi urumva bata amabwiriza ariko se nizi bazazihagarika nawe bazakuza niba kubuza se kiritse kunyice cyangwa ku deje abantu nibo babona ntavuze cyane bazarye ko hari icyabaye bashobora no kugaruka ngo avuga ndetse kuvuga kuko bazabashyize ku bintu wenda binyica mu bwonko kugira ngo ngomba kuvuga igihe cyose ngomba kuvuga ibindi mu cyubaka ariko niyo mpamvu ndatsetse bariho mu gise seka n'abandi bose ukora discrimination mu magambo yawe abantu bamwe ukabagira ibicibwa uwo ari we wese kandi ari uwo ari we wese yakwiyumva ukora amagambo utazasubira n'iki gihe kirekire wo Mugesera ni urugero ntanze yavuze ibintu ashyigikiwe biba ibimubayeho wowe ugize ishyari ukomenyekanye ugize ikibazo kumvuga ukuri kumenyekana cyo kibazo ndetse noneho na biriya bya politiki hari umuntu wankubise ku materi ndayengera yaravuze ati ntabwo uri kuzira urivuga ngo gushyira mu mategeko ya politiki ntabwo uzira politiki kandi ubwo ntabwo uzira politiki ese abandi bati bari muri politiki ndi kuzira ukuri kwanjye kumvuga ukuri kuko politiki ni ukuri n'ibintu bitandukanye ushobora kujya muri politiki uri umunyabinyoma ubeshya buri gihe abo banamererwa neza babeshya pe bagacuri ku bwonko ntumenye iyo babushyize murumva ngiyuko uko ibintu bimeze sinzi niba ngushubije yego wansubije hanyuma noneho ndagira ngo tuganire ku kintu cy'ibiyobyabwenge bikiri hanze hano wigeze no kubikomozaho uravuga uti ibiyobyabwenge ari ukunywa itabi no kunywa inzoga ati urebye buriya ntiwanabigeranya no kwikinisha wenda tubwire ko yose ibyo tuyireke ariko ako kantu katambuye yo kwikinisha ntabyo shyigikiye ariko kandi hari ibindi bintu bibi umuntu ufite ikibazo cyo kwikinisha biramwese biramutse binabaye ko nk'ubu ubundi twabaye abafarizeyi banakomeye ubundi kugira gutya ngo ufate umuntu ari nabyo kwikinisha urabona aricyo kibazo igihugu gifite cyangwa niyo mahirwe ubonye uwo ari wese kandi we ntujajinga gutyo cyo guhisha ibibazo dufite dufite ibibazo byinshi cyane ibibazo by'ubupfuye ari abantu barya VUP ngenirwa mbivuga barya gira inka zaba abantu barya ibintu byinshi n'imfubyi ubwo hari abantu basambanya abantu babateye amada namba ni wowe ukinisha nta nyidatera gusurambe kuko ngo uvuze ngo namba ni wowe uvuge ngo ntikigiye kwikinisha mwebwe murakuvura ibintu muhere ku bintu mubihe priority ibintu biri kwica umuryango nyarwanda wowe imbere ya abashobora kubyita nta hantu bihuriye oya ntaho ntabyo nigeze mvuga oya navugaga ko ikiganiro wenda cyasaga nk'aho kireba ku bintu nk'ibyo ngibyo tavuge ngo bakayishika bayishinga nk'ibyo byabwenge ariko hari izindi mpamvu zibiri inyuma oya ibyo bibazo rwose ntabwo ugiye mbihakana ariko ushobora kuba wibagiwe urumva abanyamakuru wera mu gitondo ukora ama interview
Wewe mugira icyo twambira kwibutsa icyo twaganiriye niba ari cyo ushaka agenda kipibutsa. Ndagira ngo tugaruka ku byo byabwenge cyonyine gusa. Niki cyangwa ya tafuganze batabyumva bakanyishyiramo. Ngiye nakubwiye uburyo hari abantu mu magambo make bagenda bazamuka. Yego. Hakaba jewe nanabyita nakubwiye ko ari nka Illuminati. Navuze nti mu Rwanda gi nagize ikibazo. Amashyari tugira ntago ari abantu nkatwe tuyagira. Ko giye tuba turi inshuti nkabona ungira ishyari kandi ishyari cyane. Ngiye rero nkabyita nka bya bintu byitwa Illuminati. Yego. Y'abanyamerika. Abanyamerika Illuminati ntabwo ari abantu. Hari umuntu uzi witwa Illuminati ntabwo wumva ngo wakikiwe na Illuminati cyangwa wabushijwe na Illuminati. Arakera Illuminati yaramugushije. Siko uri tuvuga igihe ziramuzamura. Bakubwira ko ari amaforce atagaragara. Ngiye ndavuga ngo nano mu Rwanda ushobora gusanga hari amaforce atagaragara. Ayo maforce hari abantu ashaka ko bazamuka n'abantu ashaka ko bajya hasi. Iyo uzamutse utajyanye n'ayo maforce usanga ari forces zitandika. Nabwo ni wenda nanjye nibyo bitangiye. Amashyari ngo navuzwe nta kintu nunguka muri ibi jyewe. Ntanga ibitekerezo nta jyana na rimwe nunguka. Murumva. N'indirimbo zanjye nta jyana nigeze nunguka. Niba munabimenya n'abankurira muzamfashe byibura munashimire. Niba ari ikintu kizima. So ndavuga ni hari abantu batangiye jye mbona hari forces z'abasengiye. Tafuganze. Nabwo ni abantu bakundwaga jye nari narabakundaga. N'ubu bakishyize hamwe. Hai biyo byabwenge nazarimo tafuganze bafite ukuntu basenwe babashyiraho imico mibi yego nayo ikashoboka erega jyewe unyise ikirarangira nkabikira burya turi mu muryango w'u Rwanda ni igihugu ariko tukemerera ko ari umuryango w'umuryango umwana utangiye kumuheza burigihe agira icyo bita ipfunwe frustration tumbabarira binagira umuntu dutera ipfunwe njye mpamvu ibyo bintu mbivuga abantu banibaza impamvu ibintu mbivuga njye nabyirukiye muri ubwo buzima njya mbabwira agahinda nagize kamabanga wenda nzamena nagize ipfunwe n'ubu nyifite ipfunwe ibyo bintu bafite imba fite umujinya ukomeye wo kuvugira umuntu wese utotezwa umuntu wese ufite ibibazo umuntu wese urengana kugira nzi impamvu nzi ingaruka zabyo urumva so tafuganze ndabazi bari abanyishyiramo bakampimbira bakavura na bifu ntabwo uhaye ingero hari tafuganze yarazamutse tubura ibyayo hari orchestra bayita Holy Jadoves yarazamutse yakubitaga rege Holy Jadoves sinzi imyuka mibi yateye umwaku umuntu wawe witwa Ras Marte arapfayishwe ngo na polisi yego urumva aba Josiane bari bafite imishinga tuzi iyo bagiye urumva hari ibintu byinshi bizamuka ugasanga ko uburyo bizamutsemo wenda bitunguranye ugasanga ibibazo biravutse kuko usitwe twapushize umuntu tuto nicyo nakubwiraga ibyo byabwegere ubimbaze ku Rwanda udahuje na tafuganze kabisa no mu kubyandika ntuzabihuze icyo kirumvikanye neza yitwa Umubavu TV online turi kumwe na Karasira Aimable niwe turi kuganira ku bintu bigiye bitandukanye ikiganiro cyacu nta kindi bigusaba kugira ngo ujye ukurikire ibiganiro byacu n'iki kiganiro kugira ngo ugikurikire biryohe neza nuko wanabisangiza n'abandi kugira ngo rero bisangize abandi urakora share noneho nawe ukore subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro bindi bigiye bitandukanye ndagira ngo rero tugaruke ku cyo nari nkubajije kigendanye n'ibiyobyabwenge biri hanze mu rubyiruko ubona ari iki cyakorwa kugira ngo bicike biveho okay reka baze mbwire n'abantu badukurikiye iyi niyo bariye sinzi iyi niba ari parti ya mbere atari iya mbere muzayishyire no mu ya mbere yego abantu muzi ko ngo umuntu akunda kuvuga aseka ubu nta guseka birimo kandi nimwamenyereye nk'umuntu araza biriya ni n'ubuse budakeka ko umuntu aba anaseka yishimye ariko kuva ibi bintu bitangiye kuba ni ibimenyetso byerekana iyo hariya hejuru ibikuru batangiye kukuzanaho ibintu nk'ibyo ngibyo gukina biba birimo ntabwo nje guhangana namwe mufite ingufu ariko n'abankurikira bamenye yuko njyewe ntabwo nshimishijwe no kuba topic y'abantu bafite umwanya nk'uwo n'ubushobozi bakabimenaho njye nta muntu nigeze mvugaho so ku biyobyabwenge rero niba ari icyumbaza uko njye mbibona ibiyobyabwenge biri kwiyongera yego ariko gihe ibiyobyabwenge uko mbizi mu myaka yanjye narabikurikiye muri mirongo rega ni nk'ibi byamaye bubu nta gukira byabaga cyane ibi byamaye bose ntabwo byabagaho na ibintu biri kugenda byiyongera izi zamugusishije ubundi uzasanga nta bantu bavugamo ubu buri ushatse kumva rega n'amateka bajye bumva amakinamico yabo hehe yatangira avuga kwa gatandatu yego ndazavuga gatari ko ku mugongo we ngo na icyo cyo twari tuzi kafatwaga n'abantu bakeya mu karitsiye hano Kigali nge numvaga bavuga bakidade bakavuga sinzo nti bavugaga menya ari rusimbi
ariko byabaye birakabije birakabije ariko iriya biyobyabwenge icyambere biza guti vuga ngo ibiyobyabwenge nge numva ibiganiro byabyo nshajewe so kukubije yo numvise ibiganiro nki si ibiyobyabwenge gusa ni byinshi ari ibiganiro nge numva cye nkumirwa ari jewe okay cyetse yo byovise ubwa kabiri bwo kumunda no kuzimya ama televiziyo ariko bwa mbere panumva ko ari parti zakurikira abantu bigize birara hari ikintu biki tugomba gufunga abantu kibaza siko bisa nk'umuntu waba urwaye kibyimba hano akajya gihisha ko kidahari nta kintu ubukemuye ntago bavuga ikibazo nyacyo gitera bino bibazo kibazo gitera ibyo byabwenge arimo icyambere abantu benshi bagenda babimbura mu bushomeri icyakabiri ni ukwiheba uru ni u Rwanda tubyemera nirwo rwagize amateka atari meza ya amateka buri muntu arayazi hari uyavuga n'utayavuga ariko twese twagize amateka atari meza dufite umuco wo kutavuga ibiturimo ntabwo ari njye nyine tuyi bake bamwe banditwa abasazi bamwe batangiwe no gutangwa ku gutangwa n'abafitiye ubushobozi ariko ako kantu buriya kari gakeneye ko abantu bavuga icyo bita defuloma nibyo ubona abajya mu madini ndakubwira n'izindi alternative zijya mu nda kuzivuga ibyo by'amadini n'ibiki bariya ni abahunze ibiyobyabwenge bitanga agahinja ko kanya gato kabona gukubita ikibambasi ngo baraba ngo kuvuga indi mishya nta gahinda nta kintu dufite agahinda ako gahinda rero gakenera ngo ugire ikintu kimeze nk'ikinya ugire ikintu wiyibagize yego mu kwiyibagiza hari imyuka mibi iluminati hari imyuka mibi abapumari arabiririmba ngo de nacho mystic aravuga ngo nacho mystic ngo ari umwuka uhuha uvuga yuko ari last trumpet ngo probably sure ndayibagiye karirimbo ariko ikintu ushaka kubwira hari umwuka usa nkaho w'igitangaza utamenye uburyo ukora n'uburyo ukoresha abantu ibintu bibiri bitabihuriranye ibibazo no kudasohora ibibazo mu mitima bikubitana n'abantu bari gukora bizinesi ibyo bintu kuko eroyine ikorerwa poroduwi iva muri Afghanistan bayita opiyumu opiyumu igatunganywamo na eroyine niyo ivamo mu bwomugo n'ibivunga n'ibideshi kokeni kokayine menya ari za Colombia urumva urumogi babeshya ngo unyungwe akada nyungwe n'uwajya bukano kangira arinzwe urumogi rwiza bavuga ruva Kongo aho bita Kanyabayonga icyo ni ibintu kuri market tuzi so ibyo bintu byinjira gute urumogi urunyweye rumeze nk'uruhira ni ibintu abantu bata agasobanu ko abongorerana amagambo kuva muri yavuze ngo kanaka yarorongoreraga amagambo yo kutatana avuga cyane yavugaga amagambo ya naye akaba yabazwa n'ubucamwa bushyikenza cyaha urumogi ruba rwumvikana n'ibintu bimare isaha ngira ngo wikingenye mu nzu nabwo iyo ufunwe bigenda bigira hari inzoga bita ingufu hari ngo inzoga bita esperanza ibyo ni ibintu ndetse bigenda bigira bigura amafaranga make ikigura menshi nero yine na kokeni ibyo rero ngo ikibazo cy'ingenzi ni ibibazo bibiri uburyo rubanda rubayeho n'uburyo hari abantu bacuruza ibyo biyobyabwenge bakomoka cyane icyo ni cyo kibazo so wajya muri detail ibibazo abantu bafite ni ibihe nakubwiye ubushomeri hari za gatanya nkunda kuvuga hari abantu bari gupfa ibibanza amasambu hari umuntu ushobora kurengana akabura ahantu ajya nk'ubu se ko nabwo ugiye narenganye ndajya kuryama gute se ndajya kureba ikintu n'inkwera undenganya arandusha ingufu ntaho namurega nta kindi nkora noneho n'uwakandenganuwe n'abandi bose ahubwo barantera ubwoba ngo uriya ngo arakomeye ngo abeti ni nk'uko umuntu yampenyoye ntabwo nize kumpenyoye akaba ibyo bizira sijya genyine hari ibyo uri kubabara sijya genyine namba nanjye afite uko mvugira hano wenda murayima kano kanjye humeka hari benshi badafite uburyo bari buvuge turajya kunywa iki ibinyuranye bitewe n'ibyo dufite njyewe ko afite amafaranga mpembwa wenda ndagenda nkwe sikoro sinzi umubare ufite make arahita anywa ibure ngira ngo ni magana ane ubu magana atanu
ngaho ku bintu bimeze rero ngibyo byo bya ni ibintu byavurwa n'abapiskoroke ibyo bintu rwose ni ibibazo duhinda dukabije ubwoba butebe ari abantu bafite ubwoba bahora n'ubwoba kandi nabe yabikubwira igabanyarwanda turi dushinjagira dushira cyane bafite ubwoba buri gihe hari ibintu mbona bikanyibutsa ibindi se niba nkubona ukanyibutsa wirirwa antanga ku mantuza kuma iki byose kuma twita n'ibiki ndakubona nkigirira ubwoba kugira ngo mpangane nawe ngomba kunywa icyo ryabwenge niba cy'ibyo bintu bituma abantu bagomba kwiduruga abantu babeho neza niba cy'ibintu bituma abantu bigirira icyizere ko giye niba nzi ko ndi kukazi uko amanege kaje bazagasenya so that is ko bazagasenya ko kubitekereza birantera ubwoba ngomba kwiduruga ibyo rero nta n'umwe ubigira ngo bararenganya abantu hari abana iwabo babana nabi bari abana iwabo babana nabi yo mayibo sirahe nawe n'abahana iwabo kandi baba rero babati niba waravukiye hano papa wawe na mama wawe barara barwana urabura ibitotsi uragira gute usurumva ikibazo iburyo ibyo byabwenge hose biri ni ahantu hari ibibazo hari akandi gace gato ku murengwe nako kabaho nko mu bihugu byateye imbere ni umurengwe ariko nawo si umurengwe nk'uko abantu babibona abantu bateye n'inshingano zabo nakuvuga ngo abana uzasanga ari utwana turi kwiga ubusambanyi ari dutoya ibiyobyabwenge tubyige ari duto kandi ntacyo tubuze uzi impamvu none se niba ababyeyi birirwa mu kazi ntibabone umwanya wo kurera abana babo n'umwanya bakabonye wo kubarera bakirirwa mu masosho mediya abo bana bazavamo iki bazarirwa na buye n'ayaye ibyo mu ndirimbo yanjye bita bayireba ubutumwa bwo kwa Nyamuzinda ubutumwa bwo kwa Nyamuzinda ibyo ndabivuga ndabivuze 2012 yego urumva mvuga ngo umwana arererwa na buye umwana arererwa na yaya nta kimenya imivugo arererwa na televiziyo uwo mwana azakura iki niwe nakubwiye hari uri ubona ibi ngibi bavuga oya si ibibazo bindi nzi umwana wo kwa kanaka ukomeye wishwe na muko ariko uzarebe neza uzasanga uriya mwana atarahawe urukundo na se na nyina ngo bamurere neza bariya abantu bashobora kuba barigwije nk'imitungo ari nabyo nkunda kuvuga ngo iyi mitungo ifatika nk'abantu mu mudukurikira ntabwo ikemura ibibazo byose urayifata n'ubundi ejo bundi uzarwara ikansi urayifata umwana wawe akunaniye wumirwe twiba abamateriyalisti cyane gira urukundo mu baturanyi gira urukundo mu bana bawe no muki yewe niba ukunda rero nkunda kuvuga ureke kubyara kuko kubyara umwana akarirwa n'umubiri n'umuyayo ugenda uhinduranya ubatuka bakamwigisha gusambana bakamwigisha kunywa ibiyobyabwenge nawe ntakubonemo umubyeyi ntakubonemo papa ntakubonemo mama definitive bizagira ngibyo rero ibibazo ibyo bibazo ntabwo wabyiga ariko bari abapsikologe igenzi uko barabizi ariko ntibahabwe ijambo wenda cyane cyangwa abasosiyologe ibyo uzasanga bino bibazo byinshi duhura nabyo ababifatira ibyemezo ni abantu bo batabizi cyane ni abantu bo ku rwego rwa politiki ariko burya abatekinisiyo bashyizemo ni ibintu byoroha babibona rwose hari abakobwa bari hanze aha ngaha bari kwita ngo ni abasirayi kwini bariya bakobwa abantu benshi hariho nk'abantu twaganiriye baravuga bati bariya barimo barashaka kwigisha abantu ubusambanyi bari kwigisha abana bato ubusambanyi cyangwa se bari kureka gukora no kugira ngo abantu bamenyere kuba abasirayi kwini b'abakobwa donko bizagira ingaruka mu gihe kiri imbere bariya abantu bafata ute wowe ariko sirayi kwini igihe barambajije ejo bundi nta n'ubwo nzabariho nubwo nabavuze bampaye urugero ngo shadibu niho nahise menya sirayi kwini akora iki n'abantu ni ukwifotoza cyane ukubyina njyewe hari ibintu nimugura kumasura no kwifotoza kuko ngiye menya ibyo ari byo neza nabishuje fata nkaho ari ukwifotoza kugira ntabwo ibyo nyambireba ariko niba ari ukwifotoza ni nk'imurikagurisha riherutse kuba hano bifotoza bagaragaza ibitsina imyambarire iteye ubusambo ituma abantu babarebarikira bariya abantu baba bari muri exposition ibice by'umubiri wabo baba bashaka ko abifite babapiganirwa bakora kwishyira kuri Instagram piya rero ni uburaya ariko ubwo mu rwego rwo hejuru ntushobora no kwita indaya buriya abantu dukunda kwita indaya ari abantu bakennye ni indaya za Sodoma nizo mu migina ariko bano bagore b'abantu bakomeye b'indaya ntabwo ushobora kubita indaya urumva ubwo rero ni uburaya rimwe na rimwe babyita ngo ni amajyambere ni ukuri njyewe narumiwe ntabwo wabihagarika urumva nicyo nzira ngo sindi conformiste sindi rukurikira izindi ngo ntitwemere ibiri kuza byose n'ubundi ntacyo mbihakanaho ariko nibemere twikore kritike
twibohore mu byo tuvuga nta kibazo ntaki nta mutekano tuzica abakwiriye kubaha bazakomeza bubahe abazibombarika bazakomeza bibombarike nta kintu bizahindura na gito ariko mutuma abashaka kuruhuka baruhuka ariko ibyo by'ubusiri kwini nta kindi nyine ni umuraya bwatangiye ubwo buraya uri mu zo ndirimbo za ipfuyu uri mu bintu byinshi uri mu gisupu supu uri mu muco wacu ari kugenda nyine wigaragaza ubwo ze kutavuga bamwe mu bantu bacu buriya interpol nezo zifite ama statistique bano bamwe mu bakobwa bafatwa bagiye kwigurisha mu bihugu by'abarabu bamaze no kuzurayo urumva ubu abanyarwanda barano bashutse ngo ni beza aho bashyiramo ingufu nibasore byibura nibatanga imisoro nta kibazo yewe nta kindi najyamo kabisa nta mushiki wanjye afitemo sizajya kurumbirayo ibyo byo ntago binkoraho cyane ntago ari ukuntu uvugira rubanda ariko hari ukuntu hari abantu ubona ari byo ubona abantu bari barahogereye bari gutomera nta kindi wakongeraho ariye nkunda kwigira iteka iyo mvuga ngo ni nka Sodoma na Gomora Imana yonyine niyo yagira ikintu ikora ngo itange ikimenyetso abantu nk'abo bayigarukire hari akandi kabazo nibagiye nko kubazaho uvuze ku kintu cy'Imana bihita binganuza kuri icyo kibazo hariho umuntu wibajije ati se karasira kakunda kuvuga ibintu cyane cyane bigendanye n'imyemerere yemera Imana yemera Imana ntabwo ntakwemera Imana umuntu muzima wese yemera ko hari ikintu kiri hejuru yo kugiye mvuka nashidutse navutse of course uko iminsi igenda mu bwenge bwanjye menye ko ari intanga ngabo n'intanga ngore byambyaye ariko ibyo ni ikiremwa cyose inkoko ihene inka kigabo n'ikigore bihuza intanga bika ariko se ugiye usubira inyuma ukisubira inyuma ukareba isanzure ukareba inyenyeri hari ikirenze ubushobozi bw'umuntu niyo Mana icyo nemera ni Imana umuntu azanyigisha ngo avugana nayo ni Imana abantu bandika mu bitabo ariyo bita Imana muntu bakayigiranya ko ari Imana ifite umutima mubi Imana ifuha iriya ni Imana abantu bahimba mu bitekerezo bakayita Imana muntu uko ijyanye n'ibitekerezo byabo ko izaca urubanza ku abantu n'abagome ngo izatwika urumva bo navuga ati ibintu bibi bya mbere igihano kibi ni urumuriro ya ntabwo bibaho Imana idashobora byose ikwimba ibintu igashyiraho na forosi y'irwanya ariyo shitani ijya Imana yanjye rero niyo byose burya na shitani iri mu Mana kuri njyewe bimwe bibaho ngo bigaragaze ko n'ibindi biri ugiye Imana yanjye ni isanzure nawe uri Imana nawe ndi imbaturu udupariti tw'Imana ni ibi byose Imana ndayemera rwose uyemera muri ubwo buryo Yezu Kristo cyangwa Yesu Kristo umufata ute Yesu Kristo ni umuntu wigize no kuvuga ko ushaka kuba wagira imitekerereze nk'iyo cyangwa uko yanditswe ariko muri Bibiliya ntabwo Yesu yabayeho muri bibiri usubiye inyuma icyambere cy'ayo mateka n'imituruji ntariyo utapfa kwemera n'ibintu abantu bahimba nahimba ushobora kuba baranamubeshya ari umuturage usanzwe ko nkunda gutanga ingero n'ejo bundi narazitanze wenda sitanga zose na Ruganzu ejo bundi wumvise ibitangaza bamukoraho bakumirwa bangunda n'abantu sosiyete zose zirabagira basunja atababayeho aterura na Yezu ngo yagende hejuru y'amazi abo bose iyo bakurikiye uribaza kuki nta mufollower wawe Yezu yarabyivugiye tufite n'akabuto kameze nka sinap wakora ibitangaza birenze byanjye kuki nta n'umwe wari wakora ibyo bakubakora ikerekana ko bari abantu ntabwo babayeho babayeho bagerageza kubaho mu buryo bunyuranye n'abandi ubunejeje buri n'impfa bazavuga bati yarateye ubwoba yavuganaga n'abandi yahamagaye Trump baraganira kandi navuganye nande n'uwo twavuganye ntitwaye twabona sinzi n'uko ameze nshaka no kuzabonana na nawe Imana indinde yigumira ukwe n'igumira ukwe amaboko atarishye urumva ariko ushobora kuzapfa bati yari umuntu utiyuka ariko nanapfuye gupfa byo ni ugupfa nka Yezu upfa nabi kabisa urumva abantu batekereza nkatwe nta garanti mu gupfa nabi cyo gupfura umukene kwicwa kubonerwa ibyaha ni ibintu nyine ni ku isi yose si hano n'ibyo byabamangira aba Thomas Isidore Sankara wo muri Burkina Faso hari umumba batwitse n'ibyo tuba tubise ba Marco Mix barashwe Martin Luther King you know ariko nyuma y'igihe
amateka agenda ariko uko byandikwa sinzi ko bizapfa gutakara Yesu umwemera nk'umuntu bitewe n'Imana y'Abayahudi niba yarabayeho kuko ari ukuntu yaratandukanye nabo ko ntiyemeranaga n'ibyo abafarizayi abafarizayi rwose n'umuntu ongera mbisubire mu bona abantu bameze n'abafarizayi no mu kwisi no mu Rwanda barahari abantu bose bagaragaza uburyarya utakuvugira ugeze mu byago uhakirizwa ku muntu ukomeye niyo umuntu ukomeye yaba afite amakosa ukumva ngo amuriho kugira ngo abe protected cyangwa agaragaze nawe mu mutima mujya ku ruhande ati biriya bintu ndabona atari byiza ariko kuko ndi kumwe n'uri yareka ngire support abo n'abafarizayi bari bahari nanubu nanubu ni benshi ubu ndababona nasomaga bibiliya nkajya ngo ni ibintu byo kubeshya ubu ndababona birabura gutya bafite urunturo hanyuma hari ikindi kintu kigeze gutambuka cyavugaga kuri uburyo ufata Rayon Sports na APR uvuga uti Rayon Sports sinyifana ariko iyo yatsinze mba numva hari ukuntu bimeze muri njyewe izo kipe zose uko ari ebyiri ko bavuga bati ntabwo bakabaye uvuga ngo gufana APR urafunitwa ababivuga bo babwira iki nta kibazo bagomba kumenya yuko ariko jyewe ubundi ibintu subira mu maze kuba mu isengesho principe zanjye ni zimwe ni ukuba mu isanzure iyi si turimo ikaba isanzure yitwa inive ariko tukagira diversity urunyurane rw'ibitekerezo ibyo bintu iyo birimo nibwo iterabwoba rivaho nibwo igitugu kivaho nibwo ahubwo haza gusabana no kubaha uyu mwenda wawe kuba tutambaye imyenda imwe ntitubipfe kuba tudafana amakipe amwe ntitubipfe tukaba duhujwe no kwenda tugomba nko kubaka u Rwanda twaba turi umunyarwanda nka mu Muganda cyangwa ukaba mu Burundi tukaba duhuje nko tugomba kubaka Afurika ntidutandukanywe no dutiku utunutu tumuntu kuri ayo makipe rero Rayon ndanayifana rwose ahubwo impamvu uriya mvuga ko ntafanariyo hari n'ibindi bintu nkunda n'abandi bakunda uvuze ko ndi no mu Gatolika nubwo ibyo by'Imana nabirimo ariko hari ibintu ko hari abantu bakomeye si ubu nanemera hano ntanavuga uzi impamvu rimwe na rimwe ntabwo nkunda kuvuga imvugo n'abandi birirwa bavuga kuko usanga ari uguhakwa uri uvuze rero baravuga bati arashaka abantu bamukunda oya ntabwo ntihagire uzankundira ugiye kunkunda ariyo rero nyikunda kubera ahantu mvuka njye mvuga i Rwaniro ni umurenge muri Huye i Mwendo na Kagari mu Rukerero aho ndahari mugende mubaze ibisanira byanjye aho niho Karasira data Karavera avuka nka Karasira mbaba urumva so ahantu hari umujyi hafi ko harimo distance y'amaguru ari kugenda n'amaguru rwose amasaha atatu bajya ni Inyanza rero wacu bagacuruza imyenda hariya kipe namenye ni Rayon Rayon ndayikunda kuva kera urumva Rayon Sports ni ikipe nkunda tuva n'uriya mupira wari hirara hari narawugiyemo niba mbyibuka nakundaga rero namukura ubwo icyo gihe byari ibintu biri besti ku bintu bita amaprefekture abantu nta nubwo babizi cyane buriya twafanaga ku maprefekture mukura ari y'ubutare mukungwa ruhengeri eteseri gisenyi espoir cyangwa ubu nanzi kubwira zose dirandari ntuza ikibuye hano etoile de l'est kibungo byumba zebre gutyo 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 nuko ibyo babivanye so Rayon impamvu mpakana ko ntayikunda wenda ari nabyo mwumvise ni uko Rayon nayo ifite ikibazo cyitwa désordre mu buyobozi no mu bafana bayo so bituma rero mvuga nti Rayon sinyikunda muri bwa buryo bwo kugira ngo abantu kujya kumva abantu bose nk'abahanzi babakundiriye ko ngo banakunda Rayon Sports so kuburyo rero ishobora gukina n'ikipe simfanya rero rwose simubeshye ariko APR yo dufise ndayanga ikipe nanga ibintu biraho ha ibintu nanga buriya ni bike ariko ari ibintu nanga cyane cyane ibintu bafite ingufu ya ingufu bihora bikoresha ikintu bita ingufu zirenze APR ndayanga pateri yabaye usinigeze nyikunda urumva nari umwana ariko mjakinga urumva APR ni ikipe yageze igihe gitwara abakinnyi b'abandi ni ikipe twumvise rumazi yuko
umisifurire ba no muri Ferwafa bayivugagaho ko ifite ingufu zindi koresha kwenda ufite cyiza nabyo cyo kuzamura abana kano kanya ikaba star domicile kuko naho kigera uburoro nta nahantu izajya ariko aperi rwose ni ibintu bindi sinzi nange ikintu byaje ariko aperi ndayinyumva nyanze nabo sinzi uko byaje ubundi ntabwo vurema ibyo bintu bimbaho kuriyo nakwanga ikintu kategorika ariko kuri aperi imana imbabari no tutabihuza bicubira muriwe uko nange ubwo ari gihe utakunda riyo ari utakunda ikipe aho ubwo ari ikipe ngiye gukunda yitwa gasogi kubera kenze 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 ndamukunda buriye ubundi buriya kenze twanakaganiriye na radio yabo nakagiyeho tukaganira ko nabo buriya gira ibitekerezo nabo buriya ashobora gutanga igitekerezo buriya yanama ye nisomo kenze igisha ibintu by'imana Kenny Sigisha, amakuru yose bagira ikiganiro buri gitondo kandi kivuga ku byabaye. Nange niyo channel ushaka kuzashyiraho. Ariko ariya ma radio yose nta namwe ishobora kujya. Aho nisanga ni kuri ama YouTube channel yayo. Ni nayo yagiye kuri ko. Ni yateye ibibazo abantu. Ubu siyo njya kuri radio ikurikirwa n'abaturage. Biba bigeze hehe. Ama radio yose erega bica mu ibanga ariko nkuko bavuga ngo ukwibye ntuyoberwa ko guhisha. Dore ko ibintu biteye abankurikira. Vuga ngo jyewe mwankundi ibitekerezo byanjye kandi birahari binyuranye nta keretse nihagira izindi ngufu zinjya hejuru y'umutwe wanjye zikambuza zikambwira ngo zikancecekesha icyo ugiye muzabona cecetse muzamenya ko ari izindi ngufu ugiye ufite umunwa nabwo ndi navukiye ngo mbikiragi sinvuga ngo nzanahinduka ariko nta nubwo nzavuga ibintu bibi nasaba abantu nabonye bakunda kunkurikira kandi babishyira mu bikorwa ni diaspora diaspora ndabashimiye cyane gusa ndanabasaba bamwe muri mwebwe mwivanga ibintu ngiye mfite ibyo nivugira niba mwe mushakugira ibindi muvuga mubivuge ku ruhande rwanyu mwikotinga ibintu byawe nyuzweho ku mubavu ngo mubishyire kuri website zanyu kandi muzi ko wenda zishyuwa kuba zitavuga rumwe na Leta y'u Rwanda ikibazo kizavamo bazagira ngo ujye nkurana namwe yewe ari mwebwe sinkurana namwe kuko niba mufite amakosa nzayababwira na Leta y'u Rwanda ntigira amakosa kubibabwira mu buryo wenda bunyuranye kuko amakosa rimwe na rimwe kuyabika niyo bita ubufatanye cyane nayo mateka twagize niyo mateka twagize yo kututabwiye abantu amakosa bagendaga bagira boro ariko mwamfashe diaspora mu buryo bita ubushusho ubushobozi n'ubushishozi cyagiye mu buryo bw'amafaranga ariko sinkeneye yandi yo gushyira mu mufuka yankeneye kamera cyane cyane cyangwa mukajya munkodeshereza niyo mwankodeshereza jeno YouTube channel yonda yifitiye no kamera kugira ngo nifate nganire n'umuntu wenda n'umunyamakuru tuba twavugana n'abatumirwa nazajya nzana cyangwa mwebwe niba mufite YouTube channel ifite abantu benshi ngiye nkajya mbiboherereza nabyo ni ibintu byashoboka twabishyira kuri Google Drive ariko sinzi niba byagira uburyo twabyohereza twabiganiraho mwajya kuri WhatsApp yanjye 073 8 605 578 tukabivugana abo tuvugana muri wese turi free tukareba uburyo nkora YouTube channel yanjye itazajya ku mubavu ku mubavu wagira gahunda nyinshi n'inkuru nyinshi itazajya ku isimbi itazajya kuri Afrimax n'abandi bose abo nabo ntabwo mbaheje igihe cyose bazashakira ariko sinabahuza ku nkeke kandi namwe mumuza ku nkeke ngo mukeneye ibiganiro byo bizahoraho kuvuga ngo rero mumfashe nabo mu Rwanda mushobora kumfasha uburyo mwamfasha si ngombwa ngo mwigaragaze ndabizi ko inshuti mfite biri kugenda bihumira ku mirari ntawe ukintelefona ngo ndi kuvugana n'abantu n'abanyamakuru ngo ibintu byanjye mwabyavuye ku mubavu babikubise kuri rugari babikubise kuri The Rwanda ni rugari ibintu biri free bo barakopiya bagashyiramo ntabwo tuzajya kubabuza ibyo bintu kabisa urumva ikibazo ni kimwe ibintu niba biri free ntuze njye kuburana mutwereke n'uburyo noneho twaburana nabo tubabuze ariko kandi biravuga n'ibintu byiza niba The Rwanda ni niba rugari bafashe ibintu byanjye namwe ni mubifatirega ni ukuri se cyangwa ni ikinyoma niba ari ikinyoma nyumuze niba ari ukuri The Rwanda ni igishyireho nawe ugishyireho ufite ikihe kibazo so reka nkore icano yanjye none ngewe ni najyaho The Rwanda nikayifata cyangwa rugari nzababwira ni mumbabari wenda mbe nabarika nicyo kintu nashakaga kugira ngo abantu bamfashe bazajya bazakoresha n'ubundi yama Karasira Amabiris iyo ni Facebook account imwe isigaye kuzura bazakoresha bashobora kumurikira ku account yuzuye ufite page Facebook pages eshatu iya mbere ni
aimable uzaramba indi aimable karasira indi rekundorere NDC na dacha izo ni page mwajyaho musanze mwaruzuryo tukavugana Twitter yanjye ni karasira aimable WhatsApp na Instagram ni cyo kimwe ubwo rero karibu kubake isi mu rukundo mu mahoro mu butabera no mu ruringanire bwa twese nta usumba undi nta soni nta pfunwe ibi bintu impamvu mbirwanya naribereye victime igihe kinini na none murakoze cyane murakoze namwe